asigaye afite ibintu. Uyu ni umwe mwiza mumenyereye, twageze ibiganiro bitandukanye. Ndi kumwe nanjye duhotse uwo impuhwe. Gira nti, gira ubuzima. Kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza, kandi nkomeje kubashima mwese kuri mukomeza kubana natwe. Turakomeje mu byigisho by'ubuzima. Turacyari mu byigisho by'urukundo. Menya impamvu zirindwi ukumva n'abantu babi buri gihe. Abantu babi buri gihe n'ubireba neza urasanga nta nshuti nyanshuti ugira, ahubwo uzengurutswa n'abantu babi, abagambanyi, abakugusha, abantu batifuza ko utera imbere. Wamenya impamvu, turifashisha igitangazamakuru cya Brain Dose. Niho ndakuye aya makuru ngiye kubasangiza. Buriya hari ibintu birindwi kandi nubigenzura neza uraza kubona yuko ibyo bintu ari ukuri. Ari umusore, ari umukobwa, ari umugabo, ari umugore bifuza kujya mu rukundo cyangwa se bifuza no gushaka, uzasanga no mu rugo aba bantu urabakurura mukagira nayo noneho bakakurangiza. Ikintu cya mbere bica ni amarangamutima yawe, ikindi kintu cya mbere bica ni ubwoko bwawe n'imitekerereze yawe, ikindi ni uburyo ki wigiramo icyizere. Ibi bintu rero birindwi wowe utarashaka ujya mu rukundo ubihe agaciro, ujye uhumuka amaso noneho ubikurura abantu ba nyabo kandi beza, abantu bazima, abantu bakugeza ku iterambere rirambye. Ikintu cya mbere, uroroshye, ukururwa vuba. Abantu bakubona nk'umuntu w'umwana mwiza, abantu bakubona nk'umuntu ukunda kugira amarangamutima. Abantu bakunda kugira amarangamutima kenshi bigaragazwa n'ukuntu yuko ubona baba baravuba kandi bakananira, mbese ukabona yuko hari ikintu bazi guha agaciro, ikintu cyose kibagiye mu matwi, ikintu bumvishe, ikintu barebye, ikibabaje barababara, ikinejeje bakishima. Rero uyu muntu abantu benshi bamubona ko ari umuntu woroshye, niyo mpamvu rero uhora uri tageti. Abantu babi rero buri gihe cyose baba baguhangaho amaso kuko baba biteguye yuko hari n'ibintu byinshi bagukuraho bibanezeza bo ubwabo, wowe batitaye uko biraza kukubabaza. Ubwo rero menya abantu bose bagukikije, urebe buri muntu wese ubucuti ashaka ko mugirana kandi ubitekerezo ubihe agaciro. Ikintu cya kabiri, uzi gutega amatwi cyane, utega amatwi abandi. Abantu rero benshi iyo bazi yuko uri umuntu nyine w'umwana mwiza uzi gutega amatwi, udakunda kubona abantu bababaye, uzakurura abantu baza kuguha amakuru ababaje, noneho rero bitume ubagirira impuhwe. Numara kubagirira impuhwe kuko bakubwira byinshi mukabona n'igihe kinini, ntabwo uzabona uburyo ki ubigobotora. Niyo mpamvu rero uzajya gushiduka usanga barakurimbuye kubera yuko nyine baba bazi intege nke zawe. Intege nke zawe za mbere ni uko uzi gutega amatwi. Mu kuri ko kuntu umeze ntabwo ari bibi, ariko abantu barabiprofita noneho bakagukorera ibintu bibi wari gukomeretsa umutima kuko nta n'ukundi kuntu uba uri bubigenze. Ikintu cya gatatu, uri umuntu uzi gukemura ibibazo mu buryo bwihuse. Abantu bose bakuzi ko uri umuntu uzi gufasha, nta muntu n'umwe ujya ureberera mu bibazo bye, uba uri hafi aho ngaho kugira ngo umufashe. Rero kugira ngo urinde abantu n'uko wirinda ubwawe, ni ngombwa yuko ugomba kumenya ibibazo ukemura n'abantu bikemurira abarimo. Rero iyo abantu bazi ko uri umuntu ukemura ibibazo bya buri wese kandi buri gihe, abantu baraguprofita nyine bakaza atari urukundo rubakuruye, ahubwo baje kugira ngo ukomeze ubakemurira ibibazo. Nyamara niyo wabimukemuriye uzasanga noneho ahubwo bagufata nabi. Bimwe bavuga mu Kinyarwanda ngo ureba ijisho ryiza umurozi ubundi akarigukanurira. Niyo mpamvu rero ugomba kwitonda. Icya kane, uri umuntu rwose w'umunyabuntu, ufite imigisha, ufite ibi bintu byinshi, uratanga ku buntu kandi vuba, uzi gutanga igihe. Nta n'ubwo uzi no kubwira umuntu ngo ufite akazi gukora, umuntu iyo aje kukubwira ibintu byinshi unanirwa no kumwikuraho. Utanga ubutunzi, utanga inama. Ibyo bintu rero iyo babikuzeho abantu benshi babi barabukurikira, aribyo baje kureba, baje mubaha igihe. Iyo babuze abantu babavugisha baraza kukureba kugira ngo ubatakazeho icyo gihe cyawe. Ubutunzi urabubahereza kandi uko urushaho kubaha bakenera gukomeza kubaha nyine. Uko wita ku bantu rero nanone baraguprofita, ugomba kubyirinda. Ntabwo uzi kuvuga oya, uyu munsi rero ukeneye kumenya kuvuga oya. Umuntu nakubwira ikintu ukabona nta n'umwanya ufite, mubwira ko nta mwanya ufite.
abantu rero babana beza kenshi kuvuga oya birabananira uri uzi kuvuga oya ntabwo umuntu apfa kuprofita kuko iboneye cya gatanu uri umuntu wizera cyane kandi uri umuntu w'inyangamugabo ibintu byose ukora kugira ngo utere imbere uzi neza yuko inzozi zawe kimwe zizageraho urakorana umurava kugira ngo utere imbere abantu rero urabakurura babi kuko babona utere imbere bagira amashari bakaza kugira ngo bakugushe nyine niyo mpamvu bazaza bakugambanira bakaguha imishinga ubasha gukora idafite n'umumaro ukaza gushituka ugasanga baguha nyuma projection uramo amafaranga agasha rero kurushaho kugwa hasi barishima cyane niyo mpamvu rero ugomba kwitonda ukaba maso ikindi kintu gikurikiyeho wizera abantu mu buryo bworoshye muri kamera yawe wizera abantu n'umuntu wagukoreye ikintu kibi ubizi ko ari kibi ubuzi ko hari ukuntu wamufasha agahinduka ndakubwimenyesha yuko na muntu uzahindura nta n'umuntu wahindura ahubwo rero aba bantu bagucurira imigambi mibi nyine kubera yuko muri kamera yawe ntabwo uzi ko nako abantu baba babi urihangana cyane n'umuntu ugucira mu maso umuntu kwiba umuntu ugusebya urabihanganira cyane ubwo rero amaranga mutima yawe mutima nama ucyubwira yuwumvira umutima nubwira ko uwo muntu uri kumwe atari mwiza mugendere kure kandi umure kure nyine ni byiza guhunga abantu babi nk'aba ngaba ndimo kuvuga jya kure yabo kandi mukuri muri ino si hari abantu benshi beza babasha kukugira umumaro aho kugira ngo abantu bajye baze baje kuguprofita nyine icyanyuma rero amaranga mutima yawe barabizi ko yakomeretse hari ubuzima bwagukomerekeje uri umuntu ukunda kurira iyo ugeze ku muntu rwose umubwira ibyawe byose kugira ngo mbese agutize urutugu uririreho ibyo ngibyo rero iyo bazi ko akomeretse baza ari bamwihoreze nyine wamara kubizera nyine yuko baje kuguhoza ari abantu mwanakomezanye n'urugendo bakakugusha hasi ugasanga noneho rero icyizere cyose wari ufitiye abantu cyagenda gitaka nawe ubwawe kigatuma urushaho kwitakariza icyizere ukiyanga bigatuma wumva ubuzima bukubiriye nayo mpamvu abantu bamwe bigira ahantu bakajya gute bakiyahura ibi bintu rero ni ibintu ugomba guha agaciro uko ari birindwi nuba maso ntabwo uzigera ukurura abantu babi uzajya ukurura abantu b'umumaro abantu b'umugisha abantu rero b'inyatsi mu buzima bwawe ni uko bagendera kure kandi ikintu kizaba kubwira ni uko muzamarana igihe gitoya nyuma batangiye kumanura masters bariho batangiye kujya bakubwira nabi batangiye kujya bakubeshya batangiye kujya baguca inyuma mbese bakuvuga mu bandi bantu ibintu bibi bibasha gukomeretsa umutima niyo mpamvu rero inshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza ese hari ikindi kintu ushobora kuba wambwira mu byo ntavuze nyerekeye muri comments niba uri mushya kuri iyi channel kura like kura subscribe cyangwa se abone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe igihe gice cyo kwara namwe bakubwe nagiye dufatayo w'impuhwe naho gutaha muri video ikurikira bye bye.